n'imodoka igarukwaho cyane Vladimir Putin w'u Burusiya yihereye mugenzi we inshuti ye Kim Jong-un wa Korea ya Ruguru. Nimwe mu mpano zibaze neza cyane nko guhundiye cyababaye cyane ariko kandi yagizwe nk'ikimenyetso nanone cy'imibandire y'ibihugu byombi n'aba bagabo ubwabo babiyobora barushaho guteza imbere cyane no hagati yabo ubwo nyine. Imodokari Putin yashyikirije Kim Jong-un ku cyumweru gishize mu gihe hari haciye n'imbense mike gusa bivugwa ko misile za Korea ya Ruguru nazo zaba ziri kurwanishwa n'Abarusiya muri Ukraine. Kurundi ruhande ariko nanone ngo birasa n'umuco wamenyerewe cyane hagati y'abategeke ibihugu byombi kuko n'igihangange Stalin wategekaga ubumwe bw'abasoviyeti mu mpano yari yaramenyereye guha abategetsi ba Korea ya Ruguru hategeze haburamo imodokari zihenze zikorerwa mu nganda z'Abarusiya nka limozene Yahaye Kim Il-sung mu 1948. Putin nawe rero mu gihe mibandire n'ubufatanye bwa hafi cyane na Kim Jong-un hari ibintu yitayeho cyane cyane muri ibi bihe. Ntabwo yabuze nyine kumugenera imodokari nk'iyo ngiyo nayihenze cyane kandi ikoranye n'ubushobozi bwose bwo kumurindira umutekano byo ku rwego rwo hejuru nk'umukuru w'igihugu. Mushiki wa Kim Jong-un, Kim Yo-jong, ukora nk'umuvugizi we wa Leta ya Korea ya Ruguru muri rusange, yavuze ko ari imodoka y'agatangaza rwose Putin yahaye musaza we Kim Jong-un ngo igomba gufatwa nk'ikindi kimenyetso gikomeye cy'ubucuti n'ubufatanye buri hagati ya Putin na Jong-un. Ku rundi ruhande, Vladimir Putin nawe bisa naho nta gitangaza nyine cyihariye mu kuba yahisemo kugenera impano ya limuzene akasa mutwe rwose mucuti we wa Korea ya Ruguru usanzwe wabarizwa no ku rutonde rw'abakuru b'ibihugu bamwumva cyane bakanamushyigikira byemazeyo no muri ibi bihe by'intambara yashoje kuri Ukraine. Unavanye he byo byoko ba Stalin nabo bagiye baha abategetsi ba Korea amamodokari kuva kera ahubwo kimwe mu byaba byanashingiweho nanone n'uburyo mu kwezi kwa cyenda k'umwaka ushize ubwo Kim Jong-un yerekezaga mu Burusiya mu rugendo nabwo rwagarutsweho cyane mwese. Icyo gihe Jong-un yasabye umunyenga Vladimir Putin mu modokari ye ati rwose umbabarire nanjye necaremo neza mvimviremo mwatsi tunagenda unsobanurira neza ibyo uru modokari rwawe mbona aragatangaza bidasanzwe. Putin nawe ntabwo yamutendeye rwose ntiyabimwangira abashinzwe umutekano bamufatira inzoge yinjiramo umunyenga we barawumuha mu kirimuzine Oras Senate cya Putin gipima toni zirindwi zose mu cyuma cy'umutamenwa kiremereye cyane. Biremezwa ko ari nk'iyo ngiyo n'ubundi Putin yasabye uruganda rwa Oras Senate rusanzwe rukora imodoka za perezida w'Uburusiya bakazigurisha n'abandi bategetse hirya no hino mwese. Mu miterere n'imikorere izo n'imodokari zigereranywa na Rolls Royce Phantom ariko zikongerwamo nanone byinshi cyane bijyana n'umutekano w'abakuru b'ibihugu nko kubari imitamenwa nyine kugeza ku birahure byazo uretse n'amasaso n'ibi bombe byinshi bikaba bitazisenya ahubwo imbere zaranakozwe ku buryo hashyirwamo n'imbonda nyinshi zakoreshwa bibaye ngombwa wenda zigabweho ibitero ndetse n'amapina akoze mu buryo zakomeza n'ubundi kuyagenderaho niyo yaraswa cyangwa se akagira ikindi byakwitwa ko kiyatobora kongeraho n'umurongo wayo wihariye w'itumanaho. Nta kabuza rero ni impano yihariye cyane koko kuri Kim Jong-un ku buryo kwakira imodokari yagenda meteye nk'iya Vladimir Putin ngo agomba kuba yarabyeshemeye cyane ataraka nk'igitambambuga. Ku rundi ruhande Kim Jong-un harya ubu ngo bafite imyaka ingahe? Reka ndebe ni 40 n'imyaka ubwika bakaba 13 amaze ku butegetsi yagiyeho ari muri za 2027 n'8 gutyo bose icyo gihe bavuga ko ari icyana rwose kibitama kibyeboshye kirazwa ubutegetsi na se ariko ntabwo akire muto nubwo kuri iyo 40 ubwo muri rusange nyine kuba perezida abakiri umusore cyane. Ni kenshi Kim Jong-un anakora ibintu buriya benshi muri bo abo bategetsi banda hari batatinyuka no gukora uretse no kwegera imodoka ya perezida mucuti we Putin aryama iminyenga. No mu 2018 niko yabigenje yaragiye yongorera Donald Trump mu matwe bamaze kuganira ahubwo n'ibintu bikaze cyane rwose bijyana n'ibitwaro kirembuzi. Ibyo birangiye atari ko rero Trump hari akantu rwose nashakaga kugusaba nanone mbere yo kugenda umva reka tugende mbanze nicare gake muri kirya gikaji ya kugendamo ndebemo neza n'imbere uko biba bimeze. Trump nawe ati caha rwose tugende wirebere nuko nacyo yakinjiyemo arakigera nacyo Kim Jong-un cya the best nkuko bakita cyo gitwara abaprezida ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Urukundo rw'imodokari zihenze cyane uretse nezo zikorwa mu buryo bwo kurindira umutekano w'abakuru b'ibihugu kuri Kim Jong-un rugo rusanzwe n'ubundi nta mupaka rugira. Nubwo igihugu cye cya Korea ya Ruguru cyashyiriweho ibihano ndetse n'ikomanirizwa rikomeye kuri byinshi cyane bihenze cyangwa se by'ikoranabuhanga rihambaye n'izo modokari zose zirimo ariko n'ubundi Kim Jong-un yagiye abirengaho.
ntabwo yagiye abura kuzigaragaramo rwose azishimyemo akishyura n'ibifaranga byinshi cyane ibyo bihano bya Loni bikarengwaho n'abatari bake bakazimugezaho ndetse ubwa abandi kwe kubitiro Abanyamerika na Korea y'Epfo bo bahise batangira gutera hejuru bavuga ko Putin w'Uburusiya ngo arenga kuri ibyo bihano bya Loni n'ikomanirizwa ryashyiriweho Korea ya Ruguru mu rwo gufata imodoka nk'iyo akayoherereza Kim Jong-un muri Korea ya Ruguru. Un anasanga ngo ariko kandi n'izindi modokari nyinshi zirimo Maybach, Mercedes Limousine, Rolls-Royce Phantom na Lexus SUV. Imwe muri izo Maybach Limousine kemu ubundi bwatagombaga no gutunga bijyanishijwe n'ibyo bihano nyine niyo yagaragayemo mu 2019 mu ruzinduko yakoreye na none mu Burusiya. Kurundi ruhande kugeza imodokari nk'izo z'ibiciro bihanditse cyane muri Korea ya Ruguru byo ni ibintu bisa n'ibidashoboka kuri benshi. Mu 2011 Loni yaragiye kora raporo yahagaritse imodokari z'ibiciro bihanditse icyo gihe zari zahwanye na miliyoni yuzuye y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika byemezwaga ko Kim Jong-un ari we wari wazitumije zigomba kuva muri Emirati Zunze Ubumwe z'Abarabu zikagezwa ku cyambu cya Ningbo mu Bushinwa ahakaba ariho byari biteganijwe ko zivanwa zerekezwa muri Korea ya Ruguru. Mpano bwite Putin yahereye mucuti we Kim Jong-un. Bamwe bati yanabikoze abizi neza ko ku rundi ruhande ari nawe wesenye yubwe ku masezerano ya Loni ishyiriraho Korea ya Ruguru ibyo bihano bitatuma hagezwe imodokari nk'iyo ngiyo. Abati rero Loni irashaje isigari baringira aho gusa n'ibihano byayo ntabwo bigefite icyo bimaze cyihariye ko bihugu byinshi birimo n'iyo Korea ya Ruguru bwayo cyangwa se n'Uburusiya. Ubwo tuvuze none ho kuri iyi mpano ya Putin kuri Jong-un wa Korea ya Ruguru reka mpera ahangaha noneho ngaruka ku mateka y'izindi mpano zafashwe nk'iza gatangaza cyane mu bihe byashize ibihugu n'abakuru babyo kimwe n'abandi bose igihe cyo kurebana kana mu jesho nacyo kiragera noneho aho kuvunderezanya amasasu na za misile bikaba impana ahubwo bavunderezanya. Reka turambure noneho ibitabo bimwe na bimwe by'amateka ngaruke kuri zimwe mu mpano nk'izo ngezo muri icyo cyiciro zagiye zigarukwaho cyane hagati y'ibihugu n'ababitegeka. Ntabwo bivuga ko ari impano buri gihe zavunjwa mu mafaranga akayabo nk'imodokari nk'iyo ngiyo gusa kimwe n'izindi mpano mu bantu ubwabo igikomeye ziba ari cyo zihagararira cyangwa se n'agaciro mu mico n'imyemerere cyane kurusha igiciro n'agaciro igihe cyose n'ubusanzwe kaba ari ingirakamaro cyane buriya kurusha igiciro ubwacyo ni bike gusa cyangwa se n'ibyamamaye kurusha ibindi ubwo tugarukaho kuko byose utabivuga ngo bizarangire nk'impano hagati y'ibihugu cyangwa abategetsi n'ibyamamaye nyine kurusha ibindi. Kimwe mu bidashobora kwibagirana kuri iyi ngingo ni nk'icyumba gitatse mu mabara ya ambre. Amber Rome cyubatswe nk'impano umwami Frederick wa Prussia yahaye umwami Peter wa Barusiya cyari gitakishije ahanini iyo ambre ariko kandi inavangavanze na zahabu nyinshi ari icy'agaciro rwose gahanitse cyane ku buryo byari nabyo bikirwa nk'ibikuta by'icyo cyumba kuva hasi kugera hejuru ku buryo ariko kandi nanone bivugwa neza ko ari cyo cyumba cyahenze cyane mwese kurusha ibindi byose mu kugitaka. Cyabariweho agaciro kakaba kaba nebura miliyoni 130 z'amadolari y'ubu ubwacyo cyonyine atari inzu yose ndetse cyagizwe na kimwe mu bikorwa bihambaye by'amaboko ya muntu mu bihe bya vuba cyaburiwe irengero mu ntambara ya kabiri yese. Ni ukuvuga ko cyari nk'itapiya namanikwa byoroshye imbere mu cyumba kuva ku nkuta kugeza hejuru muri plafond kikaba cyakwimurwa kigashyirwa no mu yende nzu. Mu zindi mpano nanone zagarutsweho mu myaka yashize hari nk'inzovu yeswe ano. Iyi ni umwami wa Portugal Manuel wa mbere yahaye Papa Leon wa cumi nk'uko abasoma byinshi bijyana n'amateka batabura no kwita Trojan Horse ikibumbano kinini mu ishusho y'ifarashi y'Abagiriki bahaye ubutegetsi bwa Troy ariko kinarunzemo abarwanyi bari babagabye he bitero guhera ubwo Trojan Horse cyangwa Cheval de Troie rikaba izina n'ubu ngo buri habwe impano itabura gufatwa nk'uburozi cyangwa se ishingiyeho andi mayeri y'ubugambanyi nk'uwaguha telefoni ukoresha ari nzima rwose ukajya uyikoresha ariko irimo spyware zo kugutata kumviriza anagenzura neza aho ubarizwa n'ibyo ikoresha byose. Impano nziza hatugarukaho z'ubucuti rwose hagati y'ibihugu n'abategetsi impano zanashushanyije byinshi kugeza n'ubu mu mibandire y'ibyo bihugu nyuma yo guhindurwa n'ikimenyetso cy'ubufatanye n'imibandire myiza. Impano hagati y'ibihugu izwa hari cyane kurusha izindi zose mwese byashoboka cyane kwa Statue of Liberty, Statue de Liberté ikibumbano gishushanya ubwigenge n'ubwisanzure gikoze muri cuivre cyangwa copper cyaje gisigwa andi marangi atuma kitaguye ngese bibaho ku buryo bukigaragara nk'icyatsi kivanzemo ubururu ariko kigenda gisigwa ayo marangi mu mabara atandukanye uko bigambiriwe kugitunganya cyitabwaho ku buryo kimaze kugaragara mu mabara agera muri 12 atandukanye uhereye kuryegera cyane orange ya cuivre gikozemo uko gisubu ngo bone naryo barakirambanye cyane kurusha ndi cyagiye gisigwa
Iki kibumbano gifatwa nka kimwe mu birango bihambaye kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'indangagaciro zazo cyangwa se n'amateka zashinzwemo nk'igihugu ku buryo kugira aho gikubite ijisho gusa ku kanya ubwe cyo gishushanya cyaba gisobanura icyo gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwacyo. Icyo kikaba impano bahawe n'Abafaransa mu mwaka w'1886 cyakozwe mu isura n'ishusho by'Imana kazi y'ubwigenge n'ubwisanzure Libertas y'Abaromani. Igisobanuro cy'iki kibumbano impamvu ntaho gishobora kujya nuko gihuzwa n'amateka ubwayo y'iki gihugu nyine cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikirango cy'ubufatanye bagiranye n'Abafaransa mu ntambara zagejeje ku bwigenge bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bibohora ubwami bw'abami bw'Abongereza mu ntambara zagoranye cyane ziranaramba, bigaherwaho rero bishinga n'impinduramatwara zahiritse ubwami bw'Ubufaransa. Ni nayo mpamvu iki kibumbano rero Statue of Liberty kitanafatwa nk'impano y'ubutegetsi bw'Ubufaransa ku bw'Abanyamerika, ahubwo nk'impano y'abaturage b'Abafaransa ku bandi baturage b'Abanyamerika mu gihango cyo gusigasira iryo hambe barwaniye bagaharanira ku kiguzi gihambaye cy'amaraso bakagera mu byo bise ubwigenge n'ubwisanzure bishingira kuri rubanda. Ibyo bigahuzwa na demokarasi yabo bahinduye nk'idene bakinarwanira kugeza n'ubu ngubu bayitsindagira no ku bandi ku ngufu. Ikitagarukwaho cyane nuko nubundi nk'akebukaje wa mugarura hari abanyamerika nabo biganjemo abari batuye Paris mu Bufaransa nabo betonze bagakoresha ikindi kibumbano mu ngano nto yacyo giteye neza neza nk'iki ngeke nabo bakagiha Abafaransa mu 1889 ubwo bizihizaga imyaka 100 yarishize hakozwe izo mpinduramatwara zahiritse ubwami mu Bufaransa nyine. Mu 1827 Muhammad Ali wari Viceroy wa Misiri yari koloni nayo y'ubwami bw'abami bw'abaturi ku Batomani yahaye umwami Charles wa cumi w'Abafaransa Giraffe. Iyi nayo izina ryayo ryari mama yahari kurusha izindi giraffe zose mwese zarafa. Icyo gihe ni impano yajyanye n'ibiganiro byariho Misiri isaba Ubufaransa kudafasha abagiriki barimo barwanira ubwigenge bwabo nabo bibohora ubwami bw'abami bw'abaturi ku Batomani. Yari impano icyo gihe yihariye ari nayo giraffe ya mbere igaragaye no ku mugabane wose w'Uburayi mu myaka 300 yari ishize nta n'imwe habarizwa. Byari umuco wakwirakwiye hose mu Burayi kandi mu bihe by'ubwami benshi bahanahanaga impano z'inyamaswa. Birakomeza mu myaka yakurikiyeho kugeza n'ubu ibihugu bimwe cyangwa se abategetsi baracyahana inyamaswa. Igihugu cya Mali muri Afurika nacyo cyahaye Ubufaransa ingamiya vuba ahangaha mu 2013. Icyo gihe ibihugu byombi byarebanaga noneho akana mu jisho atari nk'ubu ngubu. Byari bikivuga rumwe cyane. Perezida François Hollande yari yerekeje muri Mali aho yakiriwe rwose nk'intwari n'inshuti ikomeye, maze abanyamali abahera ko bamushyikiriza iyo ngamiya nk'inyamaswa ihubashywe cyane, ikimenyetso cy'ubucuti nyabwo n'Abafaransa. Ibijya guceka rero buriya ntibinaburaho bihera, habaho n'ibimenyetso by'ishyano ry'ahazaza rimwe na rimwe bitanitabwaho cyane. Iyo mpano y'ingamiya birumvikana ku rundi ruhande ko ari inyamaswa yo mu butayu kandi kabana nini cyane rwose ndende. Abategetsi b'Ubufaransa barabanje babyegaho neza batisuba uko kwiki kintu tukijyane cyangwa tukireke, nyamara kwanga impano nabyo ntabwo bishoboka. Bemeje ko bayisiga muri Mali ariko kandi kazoherezwa mu Bufaransa mu bihe byari gukurikiraho. Perezida Hollande w'Ubufaransa icyo gihe ati nzajyana nayicaraho rwose i Paris rwagati mu mujyi nyigendeho neza cyane, nyamara banzuye ko iyo ngamiya iguma muri Mali bayirageza umuryango umwe w'abaturage muri icyo gihugu bidateye kabiri barasonza barayirya. Ishyano ryari riguye. Ubwo rero nk'aho ari iyo ngamiya yabashingiriye nyine mu mibanire, Abafaransa bageze n'umwe bace ryera muri Mali ntabwo yabivana mu nzara, bahasimbujwe Abarusiya abazerereza cyane kurusha abandi muri aba baturage b'Abanyamali. Baterega nta kuntu iriya ngamiya twabahaye bakanga kuyitwara bikarangiririye witari gushengerera imibanire yacu nabo. Ubushinwa nabwo muri rusange ni igihugu gihagararirwa n'inyamaswa zihubashywe cyane zitwa panda. Nini nyamaswa zidasanzwe zose hamwe ntabwo zigera mu 2000 zonyine gusa mu bwoko bwazo beta giant panda. Hafi ya zose n'ubundi zibarizwa mu Bushinwa ari naho zikomoka honyine. Ahandi habarizwa izakwitwa nyinshi nabwo ntabwo zishobora kugera mu 10 gusa nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Zose hamwe 1864 izitabarizwa mu Bushinwa, mu bindi bihugu ntabwo zigera kuri 90 gusa. Niyo nyamaswa uzabona mu birango by'ikigega mpuzamahanga kirengera urusobe karemano rw'ibinyabuzima World Wide Fund for Nature WWF. Buruko hari panda yo muri ubwo bwoko imwe gose yavutse bihinduka inkuru yihariye mu bitangazamakuru mpuzamahanga. Abashinwa ba nyirazo rero nabo kugira ngo imwe yonyine gusiza have mu gihugu cyabyo gira handi barizwa. Ni ibintu bihambaye cyane na politiki zidasanzwe.
ebyiri muri izo abashinwa bazihaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'impano y'agatangaza koko nyuma y'urugendo wari Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Richard Nixon yari yakoreye aho mu Bushinwa. Amazina yazo arazwi ni Ling Ling na Sing Sing. Izo panda zari ikimenyetso abashinwa bifashishije bashimangirira Abanyamerika ko igihugu cyabo kimeteguye rwose kugera ku bwumvikane nabo ku bibazo bari bafitanye bijyana na Taiwan nabo nk'uko bikiri n'ubu. Hanyuma hagati y'igihumbi 1958 n'igihumbi 1982 Ubushinwa bwatanze izindi panda zabwo 23 nk'impano bwageneye ibindi bihugu 9 bitandukanye hirya no hino mwese. Nta handi abona bo bari kuzigera bazivana Abashinwa batazibahaye. Niyo mpamvu n'ubu ngubu hakivugwa panda diplomacy mu gihe cyose Abashinwa bagiranye imibanire yihariye n'ibindi bihugu. Ni byinshi Abashinwa baguha n'akayabo rwose k'amafaranga umurundo wayo, ariko bitarimo n'imwe muri izo panda zabo. Indi mpano ikomeye kandi yagarutsweho cyane mu z'ibihugu byahanye kugeza ubu yahinduye ikirango gikomeye cyane tuvuye mu by'inyamaswa zubashywe cyane bahererekanya ni Treasure Desk ubwongereza bwahaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Umwamikazi Victoria niwe wayishyikirije Perezida wa 19 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Rutherford B. Hayes mu 1880. Ni desk nk'ameza y'ibiro cyangwa se pipitre ahubwo ku bandi. Imbaho iyi desk yakozwemo zavangwe ku bwa Treasury cy'Ubwongereza bwigeze gukwamira mu rubura, Abanyamerika akaba aribo bajya kubuvanamo, hanyuma buratungangwa busubizwa mu ngendo zabwo ku nyanja, ariko igihe cyabwo kirarangira burabekwa buraparikwa hamwe mu cyambu. Mu kubusenya rero zimwe mu mbaho bwari bwubakishije nizo zakozwemo iyo desk umwamikazi Victoria w'Ubwongereza yahayemo impano Leta Zunze Ubumwe za Amerika. N'ubu niyo ngiyo abaperezida ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakoreraho imbere mu biro byabo Oval Office, nayo ni kimwe mu birango byihariye cyane rwose by'amateka y'ubutegetsi bw'Abanyamerika. Inkota ya Stalingrad ni impano yihariye cyane nayo n'Ubwongereza bwayishyikirije Abarusiya mu 1943 ubwo babarizwaga no mu bumwe bw'Abasoviyete byihariye abaturage bo muri uwo mujyi wa Stalingrad ubu ngo busigaye witwa Volgograd. Aho ni hamwe mu habereye urugamba ruhambaye cyane kurusha ahandi hose mu ntambara ya kabiri y'isi. Byasabye ko abaturage baho hafi bose babarizwa mu ntambara. Byatumye rero umwami George w'Ubwongereza afata inkota ayandikaho ubwe ubutumwa yabageneye aya minisitiri w'intebe Winston Churchill abari uyibashyira. Yanditseho ngo ku baturage b'umutima w'icyuma ba Stalingrad ingiye n'impano y'umwami George wa gatandatu binyuze mu kubibashimira cyane kw'abaturage bose b'Abongereza. Ubuholandi nabwo buha impano buri gihe itanasanzwe ahubwo igihugu cya Canada. Indabo ibihombe 20 zose zo mu bwoko bwa tulip barazibashyikiriza ubudahagarara. Ibyo ni ibintu byahinduwe uwo muco bakomeje kugeza n'ubu ngubu. N'indabo umuryango w'ubwami mu Buholandi wihaye inshingano buri gihe zo kujya boherereza abaturage ba Canada buri mwaka indabo za tulip ibihumbi 20. Ibyo byabaye nk'isezerano cyangwa se igihango gishingiye ku kuba mu ntambara ya kabiri y'isi. Canada yarahaye ubuhungiro igikomangoma kazi Juliana n'abakobwa be bo mu muryango w'ubwami bw'Abaholandi. Hagataho ngaho umubare w'izo ndabo nawe ujya uzamuka cyane cyangwa zikanagabanuka mu myaka itandukanye. Ariko kandi impamvu ubwo bwoko bw'indabo ari bwo bahisemo mu zindi zose wenda nuko nanone zibarizwa mu Buholandi ku bwinshi cyangwa se ko nanone zinabarizwamo ishusho ijya kwegera cyane imiterere y'ibibabi by'igiti cya mapo cyangwa ya rable gishushanyije mu ibendera rya Canada. Iyi ni impano yakiranwe ibyishimo n'icyubahiro cyinshi cyane muri Canada iva mu Buholandi buri mwaka. Ibyo nabyo bijya kumera nanone nk'igiti cya Noheli Norvege nayo buri gihe genera igihugu cy'Ubwongereza buri mwaka. Abanyanorvege nabo ni umuco barambanye cyane ku Bongereza nk'ikimenyetso cyo kubashimira byemazeyo bitanarangira ahubwo mu kuba barabafashije mu rugamba rwo kurwanya Abadage mu ntambara ya kabiri y'isi bakabohora igihugu cyabo. Abaregete nacyo karemano mu bwoko bwa Spruce batema kimaze imyaka ikaba 60 yose akaba ari cyo boherereza Ubwongereza nk'impano ya Noheli. Aho bagipakira indege bakakigeza mu Bwongereza ubwabo kinatatse amatara agera muri 500 aba ari kirekire cyane ku buryo aho gishengwa mu mujyi wa Londres gihindurwe igikorwa cy'ubukerarugendo cyihariye cyane mu mpera z'umwaka kigasurwa n'abagera nibura muri 40 million bose mbere yo kuhavanwa ibihe bya Noheli n'ubonani birangiye. Tukivuga ku bite kandi ubwami bw'abami bw'Abayapani bwahaye nk'impano n'ikirango cy'ubucuti bwihariye cyane ibiti 3,000 byo mu bwoko bwa Cherry Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1912.
n'ibiti birebire by'amabara meza bihindurwa nk'indabo ubwazo byatewe mu nkengero z'inyubako nyinshi za leta mu mujyi wa Washington DC. Ubushinwa bwahaye igihugu cya Costa Rica imwe mu mpano zavunjwa mu gaciro noneho gafatika k'amafaranga menshi atari ikimenyetso gusa cy'ubucuti mu mpano zifite ibindi bishushanya oya mu mafaranga babubakira stade nini cyane mu 2011 Costa Rica National Stadium iyo ibarirwa agaciro ka miliyoni ijana zose z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ntabwo ari bya bindi bimenyerewe by'abashinwa bubaka za stade n'ibindi bikorwa remezo henshi mwese muri business baba bafitanye oya. Iyo ni impano nta giceri na kimwe cyangwa se amasezerano ayo ari yo yose yayiherekeje. Hari ibindi bihugu ariko kandi n'ubundi abashinwa bagiye baha ibindi bikorwa remezo birimo n'imihanda bagiye babakorera ku buntu inyubako nyinshi za leta mu bihugu bitandukanye muri Aziya ndetse no muri Afurika nk'iyo bubakiye umuryango wa Afurika yonzo bumwe nyuma bikarangira bimenyekanye ko bayibahaye barayitezemeye ibyuma byinshi by'ubutase bamwe bati ni ya Trojan Horse cyangwa impano iroze. Naho abaturage bo mu gihugu cya Fiji bo bahaye ubwongereza iryinyo rya whale cyangwa se balene ushatse wakwita n'igefe kinini cyangwa se n'ikinyamaswa kiyendene kibarizwa mu nyanja. Iryinyo ryashyikirijwe nyakwigendera umwamikazi w'abongereza Elizabeth wa kabiri ubwo yasuraga iki kirwa cya Fiji. Amenyo ya balene uretse aho muri Fiji ndetse n'ahandi henshi akagira agaciro gakomeye cyane bitewe n'uko naboneka gake cyane kandi binagoranye mu buryo bwihariye. Muri Fiji amenyo ya balene barayubaha cyane bakayita tabua bigatuma no mu myizerere itandukanye nayo bayakoresha mu mihango yabo nko mu bukwe no kunamira abapfuye cyangwa se mu mihango yo gushyingura. Iryo ni iryinyo rya balene naryo ryabaye nk'imwe mu mpano ikomeye cyane abanyafiji bazi neza ko bahaye abongereza bakarishyikiriza umwamikazi wabo ngo ari bashyire. Dusoza uru rutonde rwa zimwe mu mpano zagiye zifatwa nk'izihariye cyane ibihugu byageneye bende cyangwa se abaturage bakimbwe bazigenera abagenzi babo mu kindi gihugu. Ubucuti no kurebana neza akana mu jisho ntabwo ari ibintu byagiye bibaho mu gihe kirekire hagati y'Abanyamerika n'Abarusiya, ariko nanone rimwe mu 2009 Abanyamerika nabo baricaye bati rwose turifuza imibanire myiza baha Abarusiya impano bise reset button mu ibara ritukura iteye nka buton zikandwa zikavuza inzogera mu mizindaro minini nk'imbuzi iburira abakoze muri rusange mu nganda ko hari ibyago cyangwa se impanuka ngo bose basohoke bahunge. Madame Hillary Clinton wari umunyamabanga ushinzwe imibanire n'amahanga ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika niwe wayishyikirije mugenzi we Sergei Lavrov ku ruhande rw'Uburusiya. Nyamara ubwabyo nabyo byahise bigenda nabi cyane ako kanya kuri iyo mpano nabyo nk'ikimenyetso cyahanuye bidatinze ku iyo mibanire rwose nihangana ntaho bigiye. Ijambo reset mu cyongereza abanyamerika banditse kuri iyi mpano ubwo rigasobanura nk'uko bagirwe ibyahise batangira bushya mu bwumvikane n'ubwo bahane n'Uburusiya. Nyamara iryo mu kirusiya rigasobanura ngo overload nko kwikoreza ikintu runaka ibirenze ubushobozi bwacyo. Bamwe mu barusiya bataba banyagwa nimbo basubiza ibyo bintu byabo barashaka se kutunaniza no kuturemerera n'ibyo banditse ku mpano yabo. Ku rundi ruhande ariko nyine byahise byumvikana ko ari ibisanzwe ijambo ryasobanura ikintu kimwe mu rurimi rumwe rigasobanura ikindi mu rundi kandi nanone na Abarusiya icyongereza barakizi na Lavrov bwe ntabwo akiyobewe yahise abibasobanurira ari nayo washyikirijwe iyo mpano asanzwe avuga kenshi. Gusa ni reset button nyine nk'impano ishushanya imibanire myiza itarigeze igerwaho bahuwa bwo ni igihe cyihangana n'ibyerekezo bihabanye ku bihugu byombi bitanabura gucakiranira mu ntambara muri Ukraine n'ahandi mu buryo buziguye. Nahangarukiye kuri zimwe mu mpano zihariye ibihugu byagiye bishyikiriza bende cyangwa se n'abakuru babyo zikagarukwaho cyane mu mateka yashize ziri muri zigitangwa n'ubu ngubu. Ni ikimenyetso cy'uko hari n'imibanire igenda neza cyane inashushanywa ahubwo mu mpano nk'izo ngezo hagati y'ibihugu. Ntabwo ari ikibazo cy'imbonda zitunganywe hirya no hino ni inkota zityazwa gusa hagati y'ibihugu nk'uko bigarukwaho cyane ubu ngubu mu nkuru zebandwaho cyane mwese ukanarenzaho kandi kuyo binagenda neza wa mugana abari n'ibisanzwe kuko ari nako byakagenze nyine mu mibanire myiza n'amahanga. Inkuru ziharira iyo zigaruka ko byagenze nabi nyine ariko nibigenda neza no guhererekanya impano hagati y'abakuru b'ibihugu n'ibihugu bwabyo biracyakorwa. iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi.
waduhamagara kandi kuri 0788 44 21 21. iFix Technology Limited, we are Apple devices experts. Waba wifuza sale nziza yo gukorera mu bukwe, inama cyangwa ibindi birori bitandukanye, gana Inzozi Park. Ese waba wifuza ahantu wasohokera ukishimana n'abawe muri Inzozi Park Bar Restaurant, tubakira no bwuzu muri Inzozi Park. Kandi tubafite n'izindi serivisi zitandukanye nka decoration, somisation, kandi tunategurira amafunguro abahakoreye ubukwe, inama ndetse n'ibindi birori bitandukanye. Tunataga serivisi ya food catering ahariho hose. Izo serivisi zose tuzibaha ku biciro byiza utasanga ahandi. Inzozi Park, dukorera igahanga kuri kaburimbo hafi ya Station Merez. Inzozi Park, duhamagare cyangwa utwohereze WhatsApp kuri 0788 336 332.